Maze rero munkundire mbasuhuze nshuti zanjye nkunda kandi muza ku mutima, muri imfura zitari impfunya, muri kumwe n'umutaramyi Joseph Hagenimana. Murabizi ko aho nageze ni ugutarama agati kamwe kagaturika akandi kakamera. Uno munsi rero nifuje ko twaganira ku ngeri y'ubuvanganzo bita insigamugani. Insigamugani uyu munsi nabateguriye ni insigamugani bita imirumbire yaba iya ntenyo. Uyu mugani rero umuntu awuca iyo abonye agobotswe n'amaburaburizo abandi bahinyura, agashobora kugoragoza icyari kimubangamiye, nibwo agira ati n'imirumbire yaba iya ntenyo. Wakomotse rero ku bashonji mu Buganza ahagana mu mwaka w'1800. Ku rwimo rw'umwami Yuhi Gahindiro mu Rwanda hateye inzara kirimbura, bayita Rukungugu. Amapfa yaracanye, ibintu biradogera mu mpande zose z'u Rwanda. Yaracanye mu Buganza, mu Mutara, mu Byumba ndetse no mu Bwanacyambwe. Mbese uturere turarimbuka. Ibintu bimaze kuyoberana, abagabo babiri bo mu Buganza barokotse iyo nzara, bumvaga bavuga ko mu Bumbogo bwa Mbirima na Matovu hakikanyakanya. Nibwo bikoze n'abana babo n'abagore babo baboneza nzira. Bagezeyo basanga Abambogo nabo bahonda inguri. Babikubise amaso barumirwa, baribaza bati tubikitse dute ko tubona icumbi kandi ntidufunguze, tubaye abande? Bigeze aho baragenda biroha mu rugo rw'umukecuru w'umupfakazi wari uri aho mu Bambogo. Bagezeyo bamwaka icumbi. Umukecuru arababwira ati nimurare ariko nta funguro mubona, dore natwe turicira isazi mu maso. Baracumbika ariko barara bagera ijoro. Babaza wa mukecuru bati mbese ntiwatumenyera aho u Rwanda ruruta urundi? Umukecuru ati numvise ko hakurya hariya ku Ndiza hapfuye gukanyakanya, ariko jyeweho nabuze intege zihanjyana. Abagabo barita mu butwi. Bukeye baradogagira bambuka Nyabarongo bafata ku Ndiza. Bagezeyo basanga hari hanyuma y'aho ngaho bavuye. Nibwo bigira inama bati aho gupfuru nimuze dusindagire dusubire inyuma twirohe muri Nyabarongo. Abagore babo babyumvise, murabizi ukuntu ababyeyi b'abamama bakunda abana, barababwira bati nimwigendere, mwenyine ntitwatinyuka kwirohera abana mu ruzi. Mu gihe bakibivuga bumva abandi badari bavuga bati tugiye ku Ntenyo ngo bejeje uburo. Ba bandi bati natwe nimuze tujyeyo, tuhace inshuro none twazarokoka. Nuko bikoma abo badari bandi baradogagirana bataha mu Mangara. Bukeye barasindagira bagera ku Ntenyo, batungukira mu murima w'uburo bw'umugabo bitwaga Mirenge ya Kigogo. Uyu wari ukize cyane mujya mwumva, ku buryo na n'ubu umuntu ukize bigaragara bavuga ko akize ibya Mirenge ku Ntenyo. Bakibukubita amaso ntibiriwe babaza, biroha mu murima n'abagore n'abana. Ubwo bawugezemo, abarinzi mu gihe bari bagiye mu rugo bagiye gufata amafunguro, ariko kandi n'ubwo buro bukaba butari bwera, bwari bwareze ibitarutaru, bwari bwararumbye. Bamaze kubugeramo baratangira barahekenya. Igihe binikije bashibuza, abarinzi babatungukiraho barabafata. Bagiye kubakubita barabatinya kubera ko babonaga abo bantu barishwe n'umudari, barishwe n'inzara cyane benda guhodoka. Nibwo bigiriye inama ati aho kugira ngo tubakubite, nimuze tubajyane ahubwo tubashyikirize Mirenge aba ari we ubitegekera. Abo bashonji bageze kwa Mirenge, ibyanga byari byabarenze. Twibukiranye ko ibyanga iyo uburo cyangwa umuceri utarera, uramutse uhekenye utuzi tuvuye mu muceri cyangwa mu buro tw'umweru nitwo bita ibyanga. Mirenge yabakubise amaso rero abaza abarinzi ati
aba bantu ibyanga byarenze none ntibaba bamariyeho twa turumbaguzwa tw'uburo? Abandi bati ese w'amaso ntaguha? ba badari bumvise Mirenge ko navuze ngo nuturumbaguzwa bati naho ndetse n'imirumbire yaba iya Ntenyo. Ubwo bashakaga kumvikanisha ko nta handi mu Rwanda ushobora gusanga uburo nk'ubwo Mirenge yari afite. Abantu bari aho babyumvise babagirira impuhwe, na Mirenge arazibagirira, ndetse abashyira iwe bacayo inshuro barakira. Nguko rero uko Mirenge yakijije abashonji, inzara ica ibintu mu gihugu. Nubwo ubukire bwe icyo gihe bwari buke rwose, yari abusumbije abandi bose bo muri icyo gihugu, kuko iwe ariho honyine hari uburo bweze. Ngubwo rero ubukire bwa Mirenge ku Ntenyo mujya mwumva bavuga. Nuko umugani utangira kwamamara. Umuntu yaba amaze gushoberwa akagobokwa n'akantu k'amaburaburizo abandi bahinyura, agashobora gukika icyari kimubangamiye cyangwa se kimwugarije, noneho we akagira ati nimurekere iyo n'imirumbire yaba iya Ntenyo kwa Mirenge. Ubwo rero imirumbire ya Ntenyo muri ino minsi twayihwanisha n'amaburaburizo. Murakoze rero, tuzaganira no ku wundi mugani ukurikira. Mwari muri kumwe na Hagenimana Joseph kandi mbahoza ku mutima.